Mwaramutse neza bavandimwe, reka igitondo dushimire Imana yabanye natwe ikaturinda atari uko dukiranuka. Izina ryayo rihabwa icyubahiro. Turi ku gice cya 24 kitubwira ibyo kurya mu gitabo cy'inama ku mirire n'ibyo kurya. Igice cya 24 kitubwira ibyerekeranye n'ibyo kunywa. Uyu munsi tugiye kureba umugabane wa gatatu uvuga ngo gusimbuza icyayi n'ikawa ibinyobwa biva ku binyampeke. Ni akagingo ka 751. Umuhanuzi Ellen G. White aravuga ngo nta cyayi cyangwa ikawa bigomba kuzanwa ku meza yacu. Ibinyobwa bigizwe n'ibinyampeke igihe biteguwe neza uko bishoboka bigomba kugaburwa mu mwanya w'ibi binyobwa byica ubuzima. Mu bihe runaka abantu babasha gufata ifunguro rya gatatu. Iri funguro igihe rifashwe rigomba kuba rigizwe n'ibintu byoroshye, rigizwe n'ibyo kurya byorohereye cyane igogora. Utugati duto dukoze mu ngano cyangwa ibisuguti, imbuto n'icyayi kigizwe n'ibinyampeke, n'ibyo kurya bikwiriye kuribwa ku ifunguro rya nimugoroba. Umuhanuzi aravuga ngo nkoresha amata makeya atetse mu cyayi tunywa mu rugo. Hari indi ngingo ikomeye ivuga ngo gukoresha birenze urugero ibinyobwa bishyushye byangiza umubiri. Umuhanuzi aravuga ngo ibinyobwa bishyushye ntibikwiriye gukoreshwa, keretse igihe bikoreshwa nk'umuti. Igifu cyangizwa bikomeye n'ibyo kurya hamwe n'ibyo kunywa byinshi bishyushye, bityo umuhogo n'ingingo z'urwungano ngogozi kimwe n'izindi ngingo z'umubiri bicika intege. Rero ibi nabyo nibyo kwitabwaho na buri wese. Reka dusabe kugira ngo buri wese abihereze agaciro. Mu gihe turetse ibi binyobwa bibasha kukabura umubiri, tubisimbuze ibibasha kugirira umubiri akamaro. Mugire umunsi mwiza. Yeah.